Nitwa Yezu Jeremy, nkaba ndi umucuranzi wa guitar bass guhera mu mwaka wa 2015. Guhera icyo gihe narayikundaga n'uyu munsi ndacyayikunda. Nkaba ndi umukristo ndasenga. Ndumva ari byo navuga. Nitwa Tuyishime Samuel, ncuranga gitari solo, lead guitar. Gucuranga ntabwo turebera ku gihe umuntu abimazemo, ahubwo igihe umaze ukora uti, kuko nicyo cy'ingenzi usanga gishobora gutuma ugira uko utera imbere n'umwanya ubiha. Ibintu byatumye nyikunda cyane ni byinshi, kuko njye ngitangira kwiga gitari, urumva nahereye kuri acoustic, niyo ibiri main nyine duheraho. Nashaka kwiga bass, ariko hari umuntu nyine wacuranga neza yitwa Nshimiyimana Yves, bakunda kumwita Sorupi. Rero niwe muntu numva uko agacuranga neza, n'ubu aracyacuranga neza. Bituma avuga uko biri kose nanjye hari icyo nashobora kugeraho. Uvuze Nshimiyimana Yves, nanjye mpita nibuka Damo muri Hosiana, niwe wacuranze gitari. Numva 2015 numvise indi gitari ntari numva mu matwi yanjye, bita bintera kuyikunda. Ngererwa n'amahirwe mitanza mu mujyi wa Kigali, mbona nyine mitanza mu murwa. Kuva icyo gihe nabikoreye mu murwa. Kuri wowe ukunda gucuranga ariko wenda ukaba utarabimenya cyangwa utaratangira kubyiga, ikintu nakubwira, gucuranga ni ibintu byiza. Icya mbere, bitanga amahoro, bitanga n'amafaranga. N'ubwo buryo kuko urumva uko biri kose tuba dukeneye kugira tumenye se ni gute twabona mu buzima buzaza. Nubwo uko ugenda ubona music industry mu Rwanda igenda itera imbere, hari amashuri yatangiye kuzaho, abantu bari kugenda biga. Rero ikintu nasangiza ku muntu ufitiye impano ni uko yatangira nawe kubyitoza, kuko gucuranga kenshi hari igihe bavuga ngo iyo umuntu abizi ngo ni impano ye, ahubwo wowe icyo nakusangiza, icya mbere ni ugukora. Impano yawe bimenye wakoze. Benshi babona bacuranga tuvuga ko ari impano zabo, ariko nawe ugerageje n'abantu bashaka kuvuga yuko ari impano yawe.
inama naho umuntu wabitangiye uyu ngubu watangiye ariko akaba abona ari umusozi muremure atazabasha kurangiza nuko njyewe kuva natangiye gucuranga kugeza uyu munsi numva ijambo ngo practice makes perfect. Mu kinyarwanda bishatse kuvuga ko iyo witoza cyane bituma nawe ugeraho ukaba mwiza cyane, niko nabigereranya mu kinyarwanda, kuvuga ngo nukora cyane uzabona umusaruro w'ibyo ukora. ahantu numva naragera ni hakeya, ariko nshaka kuvuga wenda nk'akarere tumva mu nce z'uburasirazuba, mu nce za Nyagatare, naho hantu narajya gucuranga, ariko kandi henshi ndumva uturere twinshi two mu Rwanda naratuzengurutse. Ntabwo nabibaze, ariko ahenshi narahageze, ni henshi narahageze cyane. Hanze y'u Rwanda ho naho ndagera wapi. Mu Uganda narahageze njyanye na korali Ukuboko kw'iburyo. Hanyuma hano mu Rwanda ahantu naragera ngiye gucuranga ni Nyagatare, niko karere konyine ntarajyamo kubera umuziki.